icyo ari cyo cyose gikenewe tugomba kugikora, ariko igikoresho cy'Abanyamerika gitegetse Kiev cyikisanga cyahindutse imbohe cyangwa se akatakariza ubuzima. Ingufu nyinshi zikomeje gukoreshwa kugira ngo tuzane akarere kacu kajyemo amahoro katarimo abagambanyi nk'aba duhanganye nabo. Nuko hagomba gukoreshwa ingufu zidasanzwe muri operasiyo nazo ziremereye mu kumufata miri cyangwa se akicwa. Ibyo nibyo byifuzo byanjye, ndetse kandi n'umutwe wacu Wegna Group PMC twese tubitekereza gutyo. Ahubwo uburenganzira n'ubwo umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu Perezida Vladimir Vladimirovich Putin mu gihe cyose yabatanze uburenganzira bwo guhitana ubuzima bw'igikoresho cy'Abanyamerika, byaba byiza n'akazi gashobora koroha kuko twaba duhagaritse umugezi unyuramo ubugambanyi bw'abo mu burengerazuba bw'isi mu karere turimo. Nta n'umwe ushobora guhagarika ibyifuzo byacu, keretse niba ibyo dusaba bitari ngombwa. Niba amezi 15 abaye turi mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare, twebwe ntacyo bidutwaye kuko akazi turagakora neza. Ahubwo kibabaza n'abakomeza gutegura ibitero shuma bihitana ubuzima bw'abasivile, ndavuga igisirikare cya Ukraine n'abacancuro bakorera amafaranga menshi atangwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze muri Pentagon Ministeri y'ingabo yayo mu gufasha abo bantu bose gutegura ibikorwa byo kwica abasivile ngo byose bishyirwe kuba ari ku ruhande rw'Uburusiya. Inzira nyakuri yo guhagarika ibikorwa nk'ibyo by'ubugambanyi mu karere turimo, ndetse no kugambanira isi muri rusange bitewe n'uko urumwe wese mu isi agenda agirwaho ingaruka n'ubwo bugambanyi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Turasaba umutegetsi mukuru w'Uburusiya Vladimir Putin kuvuga ko hari icyakorwa kugira ngo ubuzima bw'igikoresho bube bwajya mu biganza byacu, cyangwa se nibiba ngombwa nawe ubwe yicwe, kuko nibitabibi akarere kacu kazaba umuyonga kubw'ubugambanyi bw'umwe. Kandi uwo nawe yubatse agatsiko k'abavukamwe muri Carson kagamije gukomeza gushyira ubuzima bw'abandi mu kaga. Tekereza nawe uri umukuru w'igihugu kagambanira abagushyize muri uwo mwanya mu mayeri yo hejuru barushijwe nabo mu burengerazuba bw'isi, ukaba uvuga ko ugomba kurwana ku wa nyuma akaribwo wahagarika. Ariko uyu munsi ukareba byose ukabigira ubusa, ntiwite ku marira y'abandi, ahubwo wowe ugashaka kuvuga ko guhagarika inzira zawe muri Bahamut byari byiza kuba wabona intwaro ku mirongo y'imbere ku rugamba aricyo kikubabaje. Ukavuga ko uburusiya bukwima inzira y'ibigano bigamije amahoro, kandi nawe ubwawe uzi ko umusada wambukira kuri Polonye, Slovakia, Moldova n'ahandi ari mwinshi. Utekereza ko inzira zo mu kirere zahagarikwa gukora ku bwawe n'ubugambanyi urimo? Ndasaba abarwanyi ba Wegna Group mwese kuba maso kubwo kwitegurira akazi gakomeye ko guca agasuzuguro k'inkozi z'ibibi zikorera Washington ziri Kiev. Nzi neza ko tugiye gushyira akadomo kuri iri terabwoba rishaka kwambuka umupaka ngo ryinjire ku butaka bw'Uburusiya. Dutegereje igisubizo cy'umuyobozi mukuru ko twafata miri igikoresho cy'Abanyamerika. Nzi neza ko tuzatsinda abagambanyi mu karere turimo. Amabi yose y'abategetsi ba Moscow muri Dnipro yerekanye ko nta bumuntu bafite kujugunya misile mu nzu zituwemo n'abasivile, ubu bakaba baguriwe n'amazu, ntibigaragaza umutima mubi w'ubugizi bwa nabi ku bitero by'iterabwoba bya Leta y'Uburusiya.
ndabwira uwo mutegetsi mubi Vladimir Putin kurando mpuzamahanga arashaka kuyambika isura nziza ariko afite umutima mubi bigendanye n'ibikorwa akomeje kudukorera kubw'amategeko ye igisirikare cye kikadusukaho misira magana muri Dini Provinsky neza muri metero nkivuye ku mugezi wa Dnipro misire z'ijoro zagaragaje ko uburusa bufite ikindi bugamije kuri ubutaka bwacu niba ubugabo badashobora kubona ko turi mu bubabare n'uburibwe bivuye ku bitero bari kudukorera bakarengaho bakava kukwataka ibigo bya gisirikare ndetse n'ubiko bw'intwaro zacu zikomeye bakayakwataka inzu zituwemo n'abasivile biragaragaza iki twebwe akenshi Moscow idusobanura nk'aho turi kugambanira igihugu ariko mwebwe mukunza abanya-Ukraine muri kurasa mu basivile mushaka iki twebwe ibituvuga turabivuga kubwo kurengera inyungu z'umunya-Ukraine wese kuri ubu butaka nziko ubuzima butugoye kandi tuzabyivanamo kigabo nk'abanya-Ukraine ubwacu nitubona umusada w'amahanga bizaba byiza kurushaho ariko uyu munsi bararema ko Belgorod iri guhura n'uruva gusenya bakumva twebwe nk'Ukraine yose nta kibazo biteye abanyacechenia n'abawegna groupe iyo ni imitwe y'iterabwoba ikomeje kugirira nabi abanya-Ukraine ku butaka bwabo nzi neza ko bakomanga kenshi ku kwinjira no gukora ubwicanyi muri keve rwagati ariko nibatekereze ko umunsi bagotewe hamwe bagashyirwa ahabigenewe nibwo bazasobanukirwa n'ibikorwa bibi barimo bahuma uti mwarayitwitse mwigira umuyonga soldar nuko Carlson nibyo murimo za provizia nibyo muri gukora Donbas yose nuko Krakive nuko Krnihive sami ibice byinshi by'igihugu cyacu murabigirira nabi ariko kuba mwarenga urwo rwego mugakomeza gukora ubwicanyi nk'ubwo mwakoze mu bihe by'intangiriro y'iyi ntambara yanyu mwadushojeho muri Bucha mukaba mutangiye kubikora muri Dini Provinsky ni kigaragaza umunabi mufite uwo ari we wese wumva ibi bintu byacu ndasaba ngo ashyire mu gaciro dusobanukirwe neza n'inabi y'abarusiya ku butaka bwacu igisirikare cyacu cya Ukraine ntacyo kidakora kugira ngo nibura duhagarike ubugizi bwa nabi amashusho ateye ubwoba ya buri munsi mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ku ruhare rw'uburusiya niyakomeza kutugaragarira mu maso yacu ntabwo dufite umwanya uyu munsi wo kuvuga ko twanze ibiganiro bigamije amahoro ariko niba uwo duhanganye arongera ubushobozi bw'intwaro ku butaka bwacu umukeka ko twebwe turamanika amaboko gute kandi nawe bigaragara ko agifite indi migambi mibi ku butaka bwacu yahimbye ibinyoma bya Belgorod kugira ngo akomeze agaragarize isi impamvu nyamukuru ari ku butaka bwacu ntabwo twajya gukora ibikorwa by'iterabwoba mu Burusiya dusize igihugu cyacu kiri ku muyonga